согласилась. Сколько не нравится. Мальчик, иди. Вовы! Вовы, вовы! Уфа! А, Сони! Ой, я! Уфа, река мукей! Иби, ну, а козы! Арку ван затари, ой, ой, я! Ван затари, ой! Не ой! А, кое, укан! Укомен, за утан зеро, укан! Ту я тум, вика! Укомен, лес! Ako se papa, haku jira mungire na mwana uje kunuka. Seba senyine, na asoni. Ты куда гуляешь, Вавина?
Inesta, ntabwo uzi ko iyo umugore atwite bamuganiriza neza bakamufata neza kugira ngo umwana atwite abashe kumererwa neza mu nda. None urifata ukabwira umugore ufite imigeze mu mezi nk'aya ukamubwira nako wishakiye. Papa mumbwire rwose. Papa. Papa uri nagara umugore. Papa. Nagara umugore ibintu yamuriye. Papa. Mbabarira, mbabarira ndebere nawe. Irebere nawe masa masa. Kwa? Nawe ndebere, ndebere, ndebere umugore. Nambitse impeta. Ubukwe bugataha, ndebere. Inesta, reka nkubwire. Ibingibi ntabwo bigomba kugarukira hangaha gusa. Ibingibi bigomba guteranya imiryango. Tukamenya uyu nguyu ari umugore wo kuki washatse. Kandi nabikubwiye kuva mbere hose. Nkubwira mbere yo gushaka ubanze ushishoze. Kubaka urugo si ugukina. Ubanze urebe umugore ugiye gushaka mugiye kubakana urugo. None dore ibintu wazanye muri uyu muryango wanjye. Papa, nawe suragiye. Give me a beer. And you quit down. Uffa. Bizarre Garuka. Give me a beer, a woman. Bizarre Garuka. Bizarre Garuka. Uffa. Uzaska Vome. Kusuhuza ngunzi tuziranye. Siwe papa Inesta. Inesta, barakunda. Barakunda na? Barakunda. Inesta, senda afite umugore? Barakunda na gakira tarasha. Iwanyu ni he? Ni hano hepfo, kwishya gipangu cy'urugo. Hano kwa muzee Vensa. Vensa niyo papa wawe? Vensa twarakoranye. Uri umukobwa wa Vensa? Inesta se mwakundanye kuva ryari? Mwakundanye kera. Twatumaranye imyaka. Kakana se ni gasaza ka? Sawa. Baisha. Yarahambwiye gusa sindajyayo nanze kujyayo
nyine numvise byiza ari ukujyayo wabanje kumubona nyine yabanje kubona ababyeyi bandeze umushyitsi se umuntu ke hamenyanye gute papa urabizi ko maze gukora umuhungu twiganye guhera mu mwaka wa segonderi yarasize mu segonderi niwe uzamusura iyi niwe uzansura umushyitsi ni uwahe Remera ese wabura hasi yarahambwiye gusa yansabye no kumusura gusa nanze ko njyayo atarabona ababyeyi bandeze nagira ngo wari kubanza kumusura ahenda ukamenya n'iwabo gutyo ukaza kudusura aho warabanje kugira iwabo ukabona n'ababyeyi be yanjye narabyanze numvise ibyiza ari ukubanza ukamubona hanyuma nkazajya w'umunsi shaka uryo uzi ko umaze gukura rekore ni byiza noneho se gusa ariko rero niye kugomba kwitonda ibintu by'urukundo ni ibintu bigoye cyane ntabwo wahita uhubuka nizere ko washishoje ukareba imico n'imyifatire sibyo kuko urabona nka mukuru wawe uriya yaneye agahinda gakomeye cyane ariko nizere ko wari utari kubizamera papa ndabizi urababaye ariko njye nzagushimisha ubwo rero ni ukuvuga ngo nzarebe neza mwana wanjye gusa uzasoze urebe neza urebe imico urebe imyifatire nubona ari sawa uzamuzana dusure twumve n'icyifuzo cye nzamubwira izo umuntu amurebe shaye ndawe nakoreraho imigisha se ngende uhinduru ze rwa ziva aya ho umuntu ndabizi uzamushima gusa azaza umuntu nzamumureke aze urumva kumva n'icyifuzo cye gutyo na hano ahamenye sibyo uzagerageze rero uburyo uzajya ubyitwaramo neza wumvise ibyabaye kuri mukuru wawe ubungoherwa sinda uko buri munsi umugabo yarakubise yarabye niba ejo wakumva bakoze divorce nizere ko ibintu akunda mugashakana bikamera neza wowe uzaba umuntu uzamenya kuba umugabo ukamenya kumuha icyubahiro cy'uburyo abagabo bashaka icyubahiro reka rero dutegereze turebe uko bizagenda sibyo ongera ugende umwiyongereho amazi hano mfite inyota cyane aho ubundi nta kibazo kati amakuru se ko twaburana cyane nanjye nisaba rwose nta kibazo mfite ahubwo se hari akantu ushaka kubaza databuka wanjye nta kintu ajya mvuga aho ngaho ngukorera wapi panesta wapi mbese nta kintu waba warumvise avuga wenda ko njye n'umugabo tutameranye neza araza akigira mu kazi kiwe ntabwo ndabyumva kuvuga nshaka kuri cyane n'ibyo nashaka kubaza numvaga afite amatsiko yo kubimenya nshaka urakoze cyane pe gusa ibyanjye nyine ntabwo ari byiza uzasubire bihore yuzuye neza kuko ubu sinzara nabihera nshya nicyo nyine nashaka kukubaza ubwo nubona umwanya uzansura tuganire nta kibazo ubwo kuko nzaza nimbona umwanya kubasura so